Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi basuhuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Buruseli mu Bubiligi. Nongeye guhamagara rero Padiri Fortunatus Rudakemwa muramumenyereye. Tumaze iminsi dukorana ibiganiro by'amateka, uretse ko hari hashize akanya. Padiri wiriwe? Mwiriwe bwana Gaspard. Ngira ngo turagira ngo dukomeze bya biganiro byacu by'amateka Padiri. Reka dukomeze. Mbere yo gukomeza tubanze dushimire ababikunze bakabitega amatwi umunsi ku wundi. Hanyuma tubitwareho kuko twafashe ikiruhuko cy'iminsi 10 kandi tugifata tutabanje kubibamenyesha. Bamwe barambajije bati byagenze bite, hari cyabaye, ese bizakomeza, muri amahoro? Yego turi amahoro. Byari kuba byiza iyo dufata iki kiruhuko tubanje kubibabwira. Mutubabarire rero. Benshi bifuza ko ibi biganiro byazavamo igitabo cyanditse. Bamaze kuba benshi bangejejeho icyo cyifuzo, nta kuntu nabahakanira. Nitumara kubitanga byose, nge na Gaspard, kugera ku itariki y'ubwigenge, itariki ya mbere z'ukwa karindwi muri 1962, tuzareba niba icyo gitabo cyanditse, gicapye, imprimé, cyasohoka. Hanyuma hari n'abagira bati nta kuntu ibi biganiro byose byajya kuri compact disc uko byakurikiranye kuva ku cya mbere kugera ku cya nyuma. Numvise ko compact disc zitakibaho, ariko haba ibitabo bita audio, livre audio. Icyo nacyo tuzagerageza kugikora kuko ababyifuza ni benshi kandi bagahamya ko byagira akamaro. Abandi bantu dushimira ni abatwunganiye mu bitekerezo n'abakoze ubugorora ngingo. Ni benshi cyane, ariko ngiye kuvuga ab'ingenzi, hanyuma tubone gukomeza ibiganiro byacu. Mu biganiro bishize navugaga ko umugabekazi Kankazi bamumenyesheje ko umuhungu we umwami Rudahigwa yatanze, yashubije agira ati enfin. Nkibaza iyo enfin tubwirwa na Harwa mu gitabo cye uko yayivuze mu Gifaransa. Nari nasabye Gaspard, nari nasabye n'abatega amatwi ibiganiro gushaka igisubizo cy'icyo kibazo. Igisubizo rero cyarabonetse, kiri mu gitabo cya Karl Jaspers, umuzingo wa kabiri, ni ukuvuga volume ya kabiri, ku rupapuro rwa 300. Rezida w'u Rwanda André Prudhomme, uwari umwungirije Robert Régnier, n'uyu Karl Jaspers wari ahuza nawe uzwi cyane mu mateka y'u Rwanda, bamaze kumenya ko umwami Rudahigwa yatanze, barikoze bava i Kigali bati reka tujyishyogwe kubimenyesha umugabekazi no kumuyagira. Ariko banyura i Kabgayi gufata umubikira w'umututsikazi wari inkoramutima y'umugabekazi Kankazi, ati reka nawe tujyane, ndetse abari nawe umubikira. Bageze ishyogwe aho umugabekazi yari atuye, habanza kwinjira uwo mubikira amaze kuvunyisha nanone, hanyuma abwira umugabekazi ko umwami yatanze. Umugabe Kankazi nta cyamutangaje,
ntiyarize, ntiyahahamutse, ntiyagize ate, yaravuze ati byaratinze. Ibyo rero nk'uko maze kubivuga biri ku rupapuro rwa 300 rw'igitabo cya bwana Karl Jaspers, Ma vie d'administrateur au Rwanda, umuzingo wa 2 ku rupapuro rwa 300. Umwamikazi yamaze kugezwaho iyo nkuru mbi, uburyo yabyitwayemo nabyo biratangaje. Usibye iryo jambo yavuze ngo byaratinze, ariko abo bategetsi bose tuvuze bari bakiri ku irembo, nta nubwo yabaramukije. Yahamagaye umushoferi we, binjira mu modoka, baragenda baje i Nyanza, bafata umukazana we, umwamikazi Rosalia Gicanda, baje i Bujumbura. Ku buryo aba bategetsi tumaze kuvuga bageze i Nyanza ngo bayagire umwamikazi, basanze nawe yagiye yajyanye na nyirabukwe i Bujumbura. Nk'abashimiye rero abantu batwunganiye kuri iyi ngingo, kandi abatwumva bose baje bakomeza batwunganire no ku zindi ngingo. Ariko padiri ndagira ngo nguhagarike, sinzi icyo kibazo niba nari nakikubajije. Harya impamvu ki uwo mugabekazi yasa naho yari yishimye? Yari yijimye cyangwa yishimye? Yishimye ko yavuze ngo awa cyangwa ngo byaratinze. Ubundi umuntu wapfujije ntabwo ariko yakwifata. Ntabwo yari yishimye, ahubwo bishobora gutuma umuntu akeka ko yari abyiteze, ariko kubikeka gusa. Niba ari impamvu ihagije yo kugira ngo umuntu avuge ko yari abyiteze, ibyo twabiganiraho impaka, ariko nshimishijwe nuko noneho tubonye aho byanditse, kandi bikaba byanditswe n'umuntu wari uhibereye. Wakomeza n'iby'icyo gihe Jaspers koko yari administrateur Nyanza yari ahari rero? Yego. Ubwo nsoma urwo rupapuro, ngasoma n'urupapuro rubanzaho n'urukurikiye, nibwo namenye ko umwami Rudahigwa amaze gutanga, Ababirigi nanone bakekaga ko ari Rwigemera wamusimbura. Rudahigwa ajyaho, n'ubundi bashakaga Rwigemera, ubu ngubu atanze n'ubundi banuganugaga Rwigemera, ariko yasimbuwe na Ndahindurwa. Hanyuma rero kuri urwo rupapuro niho nanasanze ko Rukeba François twakomeje kuvuga muri ibi biganiro, kandi ubu noneho tugiye gukomeza kumuganiraho birambuye. Wari warigize ku ngufu ze rwose umuperezida w'ishyaka rya Inari. Yagiraga ati Inari ni ishyaka ry'umwami, utari muri iryo shyaka yanga umwami, yanga u Rwanda. Umuntu wanga umwami akanga u Rwanda agomba gupfa, nta kindi. Ibi byo biri ku rupapuro rwa 347 rw'icyo gitabo. Murabona rwose ko iyo abantu dukoreye ubwunganizi, ibintu birushaho gusobanuka. Mu kiganiro cya 25 nagusabye bwana Gaspari hamwe n'abatwumva bose gukora ubushakashatsi ku itangazo umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yaba yarashyize ahagaragara kuwa 5 cyangwa kuwa 6 Ugushyingo 59, agira ati imvururu nizihoshe, abahutu ni abantu beza, nibakomeze imirimo yabo. Ariko ubwo yari imirimo ibatunze, guhinga, korora, gucuruza n'ibindi. Noneho
abari bafite inyungu ko imvururu zikomeza bakitwaza iyo baruwa bagira bati ntimubona ko n'umwami abivuze ati nimukomeze. Iryo tangazo ntabwo naribonye ngo turisome inyuguti ku yindi, uretse ko numva hari abantu bambwira ngo baracyafite kopi zaryo, ahubwo nabonye ubwunganizi bw'umuntu wo mu Bushiru ruguririya muri Gisenyi ambwira ati impirimbanyi za revolution zateye kwa sushefu Efremu Setako, atabarwa n'abe barimo n'abahutu ndetse birwanaho iminsi 3 yose kugeza igihe haje abantu batuje bafite ibaruwa yanditsemo ngo abakunze umwami nimudufashe dutwike iyi nzu. Abarwanaga kuri Setako babonye iyo baruwa baba ba mbere kumuhinduka, ahubwo ubwo nawe baramumenesha. Murumva ko buhoro buhoro na rya tangazo tuzarigeraho. Aha turi mu kiganiro cya 25, naho mu kiganiro cya 26 twavugaga ko ibintu by'abahutu n'abatutsi bigeraho bikaba amayobera. Noneho tuvuga abantu bo mu muryango wa nyakwigendera Perezida Habyarimana ubwe babaga i Buganda. Icyo gihe twavuze ni we Gaspari wanyunguye iryo zina, uwitwa Kamashara. Icyo gihe twavuze ko yari mushiki we, mu by'ukuri yari nyina wabo mu muryango, ariko akaba yaratuye Uganda. Ahubwo mushiki we w'imfura Sirina aho bamboneye, we rwose yaratuye Uganda, aho umugabo we yari yarasuhukiye kubera impamvu nyinshi, ubukungu, akazi cyangwa se izindi mpamvu. Uyu mugabo we wa mbere akaza kwitaba Imana muri Uganda, noneho muri Uganda agashyingiranwa n'undi mugabo wa kabiri rwose. Yarakoze cyane umuntu waduhaye ibi bitekerezo. Hanyuma rero hari abavuze bati abahutu bariyo rwose, bati nayibingira buriya ni umuhutu, bo niba ari we simbizi bazatubwire. Hanyuma rero hari umuntu wongeye kutwunganira tuvuga ibya shefu Nyangezi n'umutware umwami Nyamakwa watwaraga Ubushiru. Kuvuga Nyamakwa rero ntabwo bihagije. Ni nk'uko wafata amateka y'u Rwanda ukavuga ngo umwami Kigeli, ko habayeho ba Kigeli 5, Kigeli uba ushaka kuvuga n'uwuhe. Uwo twavugaga ni Nyamakwa wa gatatu Nditunzi. Umutware Nyangezi agera mu Bushiru ubwa mbere ni Nyamakwa wa gatatu Nditunze watwaraga. Hanyuma twavuze n'ibya Bwana Protazi Ingwe Ndende. Ingwe Ndende ni ikivugo yari yarihaye. Tuzakomeza dushake izina rye rya Kinyarwanda, ukuntu yabazaga Kamuzinzi Godifiridi ati ariko ubundi wowe wageze hano gute? Ni babandi abazungu bari barohereje gutwara muri izo ntara zose zigengaga kera. Bakomeje guhangana kugeza igihe Kamuzinzi agendeye agasimburwa na Michel Kayihura. Twakomeje kuganiraho kenshi kandi tuzakomeza kuganiraho.
uwanyunganiye kuri iyi ngingo yambwiye ko afite ibiganiro umunyamakuru wari uzwi mu Rwanda mbere ya 1994 Dominico Makeri yagiranye n'uyu Protazi Ingwendende. Uyu Ingwendende rero akaba yatari mu muryango w'abarihira batwaraga ubugoyi, ahubwo akaba akomoka mu muryango w'abantu bitangaga cyane muri misiyoni kuri paruwasi, ku buryo ise wa Protazi Ingwendende ashobora kuba yari umwarimu wa gatigisimu. Hanyuma Ingwendende we naramwiboneye, nta misa yasibaga kandi yabaga yambaye ikanzu nziza cyane y'umukara kimwe n'abapadiri. Yari umuntu wa paruwasi kuva ku bisekuruza kugera ku bindi, ariko kuba ari umugoyi akaba abikomeyeho, atari yishimiye abo bantu baturuka ahandi mu Rwanda bakaza gutwara mu bugoyi. Abandi bantu bagize icyo batwungura n'uwambwiye ngo mu ngabo zatabaye mu Rwanda zivuye muri Kongo ati harimo Abanyarwanda. Ibyo turabigarukaho mu kiganiro cya none cyangwa se icy'ubutaha. Byaba ari ibitangaza kuba harimo Abanyarwanda. Reka ibi byo simbitindeho kuko turi bubigereho rwose uyu munsi cyangwa ubutaha. Hanyuma rero umutware witwa Mfizi ngo nigeze mvuga ko atigeze yijandika mu bwicanyi. Bamwe banyunguye igitekerezo bamvanira inzira ku murima rwose, bati uwo nguwo yamaze abantu. Nabyo simbitindaho kuko turabibona none cyangwa se mu kiganiro cy'ubutaha. Bakagira bati ahubwo umutwaro utaramaze abantu ni Kanimba, Atanazi Kanimba watwaraga Nduga. We na nyuma y'ibyumweru bibiri bya mbere by'ukwezi k'Ugushyingo 1959 yakomeje kuba umutware. Naho Mfizi we uvaneyo amaso turaza kubireba. Mu kurangiza rero ibi ngibi tuvuga ku batwunganiye cyangwa se bakadukorera ubugororangingo, ndagira ngo nongereho ko kubyerekeranye n'abantu bo mu muryango wa Perezida Juvenal Habyarimana babaye Uganda. Nagiye gushakisha ku rupapuro rwa 33 rw'igitabo cya Eugène Shimamungu, Juvenal Habyarimana, L'homme assassiné le 6 avril 1994. Nsanga ari uko bimeze, biriya birebana na nyina wabo Kamashara na mushiki we aho bamboneye Sirina. Abadutega amatwi rero turabibashimiye, mujye mukomeza mutugezeho ibyifuzo byanyu n'ibitekerezo byanyu, ubugororangingo ndetse no kutwunganira nuko abantu bafatanya. Ubu rero dukomeje tureba uko u Rwanda rwari ruhagaze nyuma y'ibyumweru bibiri bya mbere by'ukwezi k'Ugushyingo, ni ukuvuga ukwa 11 1959. Abantu baguye muri iryo subiranamo. Raporo za leta zivuga ko za ngabo zavuye muri Kongo zikagarura umutekano aho uri guhungabana hose, haba hatewe n'ingabo z'umwami, haba hatewe n'abahutu. Abantu bishwe n'izo ngabo zavuye muri Kongo ngo ni 40.
abaguye muri iryo subiranamo hagati y'Abanyarwanda ubwabo ni 270, kandi bose bakaba ari Abanyarwanda, nta munyamahanga, nta muzungu wabiguyemo. Umubare w'impunzi zari 7,000, muri bo 5,000 baravuye mu Ruhengeri. Umubare w'amazu yatwitswe muri buri teritwari. Muri teritwari ya Kibuye hatwitswe amazu 800. Muri teritwari ya Gisenyi hatwitswe amazu 1,000. Muri teritwari ya Byumba hatwitswe amazu 25. Muri teritwari ya Gitarama hatwitswe amazu adashobora kumenyerwa umubare, ariko ni amagana menshi. Muri teritwari ya Kibungo ngo nta nzu yatwitswe. Muri teritwari ya Kigali hatwitswe amazu 250. Muri teritwari ya Strida Butare hatwitswe amazu 100. Muri teritwari ya Nyanza hatwitswe amazu 200. Muri teritwari ya Cyangugu hatwitswe amazu make cyane, ndetse hari n'ibitabo bivuga ko nta nzu n'imwe yatwitswe muri teritwari ya Cyangugu, kimwe no mu ya Kibungo. Muri teritwari ya Ruhengeri harya havuye impunzi 5,000 ku 7,000 u Rwanda rwari rufite. Umubare ntuvugwa, ariko ashobora kuba yari hafi ya yose. Nyuma y'ibyumweru 2 bya mbere by'ukwezi kwa 11 1959 mu Rwanda, reka turebe umubare w'abashefu batari bakiri ku mirimo yabo kubera ko bapfuye, kubera gufungwa, kubera guhunga cyangwa se kwegura. Ku batware 45 abari bavuyeho bari 23, hari hasigaye 22. Icyo ni igiteranyo rusange. Noneho reka turebe kuri buri teritwari. Muri teritwari ya Kigali, mbere ya Revolution hari abatware 6, havuyeho 2, hari hasigaye 4. Muri teritwari ya Nyanza hari 4, havuyeho 3, hasigaye 1. Muri teritwari ya Gitarama hariho 4, havuyeho 3, hasigara 1, ari we umwe twavugaga mu kanya, Atanazi Kanimba. Muri teritwari ya Astrida hari abatware 7, havuyeho 5, hasigara 2. Muri teritwari ya Cyangugu hari abatware 4, havaho 1, hasigara 3. Muri teritwari ya Kibuye hari abatware 3, havaho 1, hasigara 2. Muri teritwari ya Gisenyi hari abatware 4, havaho 3, hasigara 1. Muri teritwari ya Ruhengeri hari abatware 4,
bavaho bose ntihasigara n'umwe. Muri teritwari ya Byumba hari abatware 5, havaho umwe hasigara 4. Muri teritwari ya Kibungo hari abatware 4, abavuyeho abasigayeho imibare ntabwo izwi neza. Ubwo rero nk'uko nabivugaga mu kanya, kuri 45 havuyeho 23, hasigara 22. ariko iyo uvuga ngo abatware bavuyeho ni ukuvuga ko ariyo nkundura yabaye mu kwezi kwa 11 yabakuyeho kuki yakuragaho bamwe abandi bagasigara kandi bari mu karere kamwe? Ibyo ngibyo turabigeraho mu kanya tuvuga icyo iyi mbonerahamwe igaragaza. Ntabwo bitinda rwose, turabigeraho mu kanya. Noneho tugere ku basurushefu. Abasurushefu niko bamwe bavuga. Ku basurushefu 489 havuyeho 158, hasigara umunani. Dukomeze. Wari urimo uvuga iby'abasushefu biracika n'ubundi, watangira icyo gika cy'abasushefu. Allo? Oui. Wari urimo uvuga icyo gika cy'abasushefu bihita haza mu de connection. Watangira icyo gika cy'abasushefu. Tumaze kureba abashefu, ubu noneho tujye ku basurushefu. Muri rusange bari 489, havaho 158, hasigaraho 331. Muri Kigali bari 68, havamo 12, hasigara 56. Muri Nyanza bari 56, havaho 10, hasigara 46. Muri Gitarama bari 52, havaho 30, hasigara 22. Muri Astrida bari 84, havamo 18, hasigara 66. Muri Cyangugu hari 43, abavuyeho n'abasigaye umubare ntuzwi neza. Muri Kibuye bari 36, havaho 7, hasigara 29. Muri teritwari ya Gisenyi hari 52, havaho 21, hasigara 31. Muri teritwari ya Ruhengeri bari 60. Muri teritwari ya Byumba bari 53, umubare w'abavuyeho n'abasigayeho ntuzwi neza. No muri Kibungo nuko, umubare w'abavuyeho n'abasigayeho ntuzwi neza. Ibi ngibi bigaterwa nuko hari abashefu batahungaga ntibafungwe, bakaguma ku bushefu, ariko bareba uko u Rwanda rumaze kumera, bati amazi ntabwo akiri yayandi, ntabwo tugishoboye gutwara. Ubwo bakabivuga hashize iminsi 10 cyangwa se hashize icyumweru, ku buryo imibare idahera ko iboneka. Hanyuma rero hakaza n'ikibazo, ibibazo biboneka buri gihe mu mibare itanzwe n'inzego za leta, buri gihe haba harimo ibibazo. Abo bashefu bagira bati ibintu birahindutse ntitukimenya naho turi, abo ni bamwe bagiye bahunga ku bushake bwabo, bizera ko ibintu bizagaruka mu buryo vuba bakagaruka.
ni bene ba bandi n'abahutu bagiye baherekeza batwaye imizigo yabo ndetse bamwe bakambukana nabo. Reka turebe rero icyo iyi mbonerahamwe igaragaza. Icya mbere gitangaje ni umubare w'abapfuye, uwo mubare ukaba ari muto cyane. Mu bitabo nasomye baravuga ngo hagomba kuba hari abapfuye batabaruwe. Hari imiryango itakaza umuntu muri izo nkomati, noneho bagafata umuntu wabo bakajya kumushyingura nta nduru mu ibanga, kugira ngo ingabo z'umwami cyangwa se abari bahanganye nazo hatagira uvugwa ati mwari mufite umuntu waturwanyaga, cyangwa mwari mufite ikigwari cyadutaye ku rugamba hanyuma kigezeho namwe nuko mumeze. Kubera impamvu nyinshi rero hari abantu bagiye bashyingurwa mu mibare ntibagaragaremo. Niyo mpamvu umubare w'abapfuye ari muto, ntibivanaho ko hari abapfuye batazwi. Ikindi kintu kigaragazwa muri iyi mbonerahamwe ni uko impirimbanyi za demokarasi zikomaga abashefu n'abasushefu, ntabwo zikomaga muri rusange umututsi uwo ari we wese. Iyi mibare irabigaragaza pe, wakongera kubisubiramo yabibona. Kandi mu bashefu no mu basushefu bikomaga abari barabagiriye nabi kurusha abandi. Nicyo gituma umubare ari muke, ari muto. Byongeye kandi abahutu barwanyaga abo bashefu n'abasushefu babi, baratwikaga kurusha uko bicaga. No kubona uwo mushefu cyangwa uwo musushefu abaviriye aho, hari ubwo byabaga bibahagije. Ntabwo bicaga, baratwikaga yego, rimwe na rimwe bakangiza n'imitungo kugeza igihe ba nyirayo bahungiye. Ibyo bikaba bihabanye n'ibyo ingabo z'umwami zakoraga. Turabibona none cyangwa tuzabibona ubutaha. Ingabo z'umwami zaricaga, zigasahura, zigatwika, zikangiza, kugera no ku matungo uhereye ku nka. Ibyo ngibyo mu mateka y'u Rwanda ntabwo byavuzwe cyane, nyamara bifite ishingiro. Hanyuma andi mahano, ingabo z'umwami zicaga abagabo, abagore n'abana. Kandi uko byagendaga mu muco wa cyami, iyo zabaga zibonye uwo zashakaga, uwatanzwe n'umwami, ntabwo zagarukiraga kuri we, zahitanaga n'abavandimwe b'uwo muntu. Ibi ngibi abahutu ntabwo babikoraga. Hanyuma rero ingabo z'umwami zikongeraho nyine gutwika no gusahura. Ikindi kigaragazwa n'iriya mbonerahamwe ni uko ubukana bw'ibyabaye atari bumwe muri teritwari zose. Pardon. Byari bicika muri teritwari za Gitarama, Gisenyi na Ruhengeri. Byari bikomeye ariko bidakabije
muri teritwari za Astrida, Kibuye, Nyanza na Kigali. Byari ibintu byoroheje muri teritwari za Cyangugu, Kibungo na Byumba. Ibi ngibi abantu bashobora kubiganiraho bitonze, ari abanyamateka, ari abize ibintu by'imibanire y'abantu n'abandi, sociology. Ubu tubinyuzemo twihuta, ariko nta nubwo twihuta cyane, ariko biragaragara ko abantu bashobora kubiganiraho ndetse bikaba byafasha abanyarwanda kwiyunga. Hanyuma bikongera bikagaragaza ko ya ntero yadutse mu Rwanda ngo amateka mabi y'igihugu cyacu, kuvuga ngo u Rwanda rwagize amateka mabi ni ukwivuma, ariko ababivuga baba bafite icyo bagamije, habayeho n'ibyiza, kabone no muri ibi bihe turiho dusuzuma. Reka dukomeze. Amateka y'isi yerekana ko igihugu cyose kivuye mu ntambara kiba gikeneye abagabo. Iyo kitagize abagabo, ibintu biradogera. Ingero natanga ni ibihugu bya Somalia, Libya, Yemeni n'ibindi byinshi, mvuze urutonde rwabyo ntitwarangiza. Kugeza n'ubu umuntu ashobora kwibaza niba bizongera kwijajara kubera ko byabuze abagabo nyuma y'intambara. Ariko ibihugu nk'Ubuyapani, Ubudage, Ubufaransa, Ubutaliyani n'ibindi byari byarashegeshwe n'intambara ya kabiri y'isi byarisubiriye kubera ko byagize abagabo nka De Gaulle, nka Adenauer, nka De Gasperi mu Butaliyani, nk'umunyamerika Marshall n'abandi. Nyuma y'intambara ibihugu biba bikeneye abagabo. Iyo watabonetse abagabo, ibintu bikomeza kudogera. Ikindi gihugu twavuga kiriho kisubira kubera ko gifite abagabo hafi y'u Rwanda ni Uburundi. Amateka y'u Burundi cyane cyane kuva rwabona ubwigenge arababaje cyane, nk'uko Jaspers avuga muri cya gitabo cye cya mbere, Le Destin Tragique du Burundi. Ni amateka ababaje rwose, ariko igihugu kiriho kirijajara, igihugu kiriho kiriyubaka mu by'ukuri, nihatagira inkonkobotsi zigikoma mu nkokora. Mu minsi ya vuba Uburundi buzaba bumaze guca ku bihugu byinshi byo muri Afurika ndetse n'ahandi, mu byerekeranye n'ubukungu, mu byerekeranye demokarasi, mu byerekeranye imibanire y'abantu n'abandi. Nihatagira abagikoma mu nkokora, igihugu rwose cyatangiye gufata indi ntera. Nyuma y'ibyumweru bibiri rero by'ukwezi kwa mbere, by'ukwezi kwa 11 kwa 59, u Rwanda rwari rwahungabanye, ariko narwo rwagize abagabo. Barahagurutse, barahagarara, baritanga batizigamiye, kuko ibintu ntabwo byari byoroshye. Igice tugiye gusuzuma ubu ngubu ni ukuva mu byumweru bibiri by'ukwezi kwa 11 birangiye. Ubwo tugiye guhera nko ku itariki ya 15 z'ukwa 11 tugere ku itariki ya mbere z'ukwa 7
Rwanda rubona ubwigenge. Byabaye ibihe bikomeye cyane. Byabaye imyaka 2 yasabye abantu b'abagabo ingufu nyinshi cyane no kwitanga. Ubwo nibyo dutangiye kureba. Abo bagabo ndahera kubo mu Rwanda, kuko ugaya imfura ziwabo bucya yimuka. Hanyuma nkomereze ku Babirigi, mpereye ku bari mu Rwanda, mpereye ku bari muri Rwanda Burundi, ariko n'abari mu Bubiligi ubwabo. Hanyuma ndakomereza ku bagabo batumye u Rwanda rudaheranwa, nge kubo mu miryango mpuzamahanga. Nzibanda cyane abari mu muryango w'abibumbye ONU. Duhere rero kubi wacu, duhere nanone ku bashefu bashya. Twabonye ko mu by'ukuri umubare w'abavuyeho atari munini cyane. Ariko rero urebye abashefu bashya amashyaka baturukamo, nibwo ubona ko habaye revolution. Nibwo ubona ko ibintu byahindutse. Nibwo wumva abashefu bamwe batagize n'icyo baba, bagira bati uru Rwanda ntabwo tukirumenya, twikuriyemo akacu karenge. Reka tubiganireho, nibwo twumva ko ibintu byahindutse koko. Tuzirikane ko mbere ya biriya byumweru 2 by'ukwezi kwa 11/59 abashefu bose bari Abatutsi, abashefu bose bari mu ishyaka rya UNAR. Nubwo baba batari baririmo, ariko byafatwaga ko baririmo. Noneho rero muri teritwari ya Kigali, shofori ya Bwanacyambwe ihawe Bwanakweli. Bwanakweli turamuzi, kuba navuye Rusenyi Tabire akaba aje kuyobora Bwanacyambwe kandi ari mu ishyaka rya Raderi, ibyo si ibintu byo gukinishwa. Bumbogo ihawe Karinijabo. Niba ari Celestine, niba ari Karisiti, tuzaba tureba, ukomoka mu ishyaka rya MDR. Buriza igumanye Alexis Karekezi, wa wundi twavuze mu minsi ishize rwose, umututsi wagiraga ati nyamara ibintu bigomba guhinduka. Akomoka mu ishyaka rya Raderi. Buganza y'Amajyaruguru ihawe uwitwa Gasamagera, nawe ukomoka mu ishyaka rya Raderi. Ubwo hakaba Buganza y'Amajyepfo ihawe Patrice Kagabo, hakaba Ubugesera buhawe Ruhorahoza. Mbere ibi byose byari bifitwe na UNAR. None abantu bavuye mu yandi mashyaka bageze ku bushefu. Ishyaka ni ishyirahamwe ry'abantu biyemeje gufata ubutegetsi kandi bakabugumaho. Aba bantu bashinga aya mashyaka yabo, Raderi, MDR, Prosoma, ntabwo bari biteze kugera ku butegetsi nyuma y'ibyumweru 2 bya mbere bya 59. Bari bazi ko bizafata igihe kirekire. Ariko Padiri, reka nkubaze, ndimo ndagukurikira. Ndumva abatware ba Raderi baje mari benshi, bifite igisobanuro nabyo? Yewe ko tumaze kuvuga province imwe ya Kigali gusa, teritwari imwe ya Kigali gusa, ukaba ugeze ku mwanzuro ko ari benshi. Nibo numvise. Ndavuga umaze kuvuga. Aho umaze kuvuga harimo abaraderi benshi. Hari tuvuze abaraderi gusa, twavuze Kigali gusa. Nibyo. Hanyuma rero niba hari impamvu, ubwo no gukomeza ubushakashatsi, ntabwo ibintu tubirangije inyuma, n'abatuteze amatwi nabo bazakomeza batwunganire.
noneho tugeze muri teritwari ya Gitarama. Marangara, yewe gaye, Marangara imwe yatwarwaga kera na Rudahigwa, hanyuma ikaza gutwarwa na Haguma. Ubu ngubu ishyizwe mu maboko ya Niyonzima Maximilien. Uyu mugabo abanyarwanda bakunda amateka y'u Rwanda baramuzi. Avuye muri MDR Parmehutu. Kuba umuhutu ahawe kuyobora shofori y'Amarangara ntabwo bari biteze ko bishoboka mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Bibwiraga ko bizafata igihe kirekire. Teritwari nako shofori ya Ndiza ihawe Kariyopi Murindahabi. Uyu nawe arazwi. Iya Rukoma yatwarwaga na Mfizi, turi bugarukeho mu kanya, ihawe Claver Ndahayo. Uyu nawe turamuzi cyane kubera umuhungu we Eugene, turamuzi cyane ko yashyize umukono we kuri manifeste y'abahutu, turamuzi cyane kubera ko yabaye ministre ku zindi mpamvu. Mbega dutangiye kugera ku mateka ya vuba. Nawe ari muri MDR, ahawe teritwari ya Rukoma. Hanyuma Nduga nayo yigeze gutwarwa na Rudahigwa, ayifatanije na Marangara, ihawe Atanazi Kanimba, umututsi wo muri Raderi, ariko ibyo kwica ntabwo yabigiyemo. Aha rero niho ubona ko ibintu byahindutse. Muri teritwari ya Nyanza, Busanza cyangwa se Busanza sinzi uko bavuga, ihawe uwitwa Ruhara. Bunyambiriri ihawe Shamukiga. Kabagari ihawe Nshogozabahizi. Mayaga ihawe Kaberuka. Ntabwo nashoboye kumenya amashyaka aba bantu baturukamo, ariko byantangaza bose babaye baturuka muri Nari. Tugeze kuri teritwari ya Astrida. Shofori ya Mvejuru ihawe Frodouard Minani, uvuye muri MDR. Frodouard Minani nawe arazwi. Bashumba Nyakare ihawe uwitwa Nyangezi. Buyenzi ihawe Bisumbukuboko, uvuye muri Raderi. Nyaruguru ihawe Eugene Muhikira, umututsi utari muri Raderi. Tuzabona igihe cyo kumuganiraho Eugene Muhikira, yari umuntu utoroshye. Bufundu ihawe Yohani Batista Rwasibo. Uyu nawe arazwi cyane mu mateka y'u Rwanda, avuye muri MDR Parmehutu. Busanza yindi ihawe Yohani Batista Habyarimana, uvuye muri MDR Parmehutu. Buhanga Ndara ihawe uwitwa Ndayambaje, umuhutu uvuye muri Aprosoma. Hanyuma tugere muri teritwari ya Cyangugu. Cyesha imwe Kayihura yagombaga kujya gutegeka akanga avuye mu Bugoyi, ihawe uwitwa Ntoranyi. Impara ihawe uwitwa Bideri. Ubukunzi buhawe Agustini Kamoso, uzageraho akaba ministre ku ngoma ya Kayibanda. Hanyuma shofori ya Biru, hari abagira bati yakomeje gutegekwa na Nyangezi nako na Binigare Leonidas, cyangwa se na Nyangezi wari umuhungu we. Ibyo ari byo byose bagomba kuba barayisimburanyeho. Hanyuma ibitabo nasomye bikambwira ko Biniga ari umuhutu,
akaba yari afite inkomoko ye hakurya ya Rusizi Kivu mu Bushi. Kuba Biniga ari umuhutu bikaba bikigirwaho impaka nyinshi cyane. Afite umuzukuru we wigeze kuba ambasaderi w'u Rwanda i Paris kuri ingoma ya FPR, uwitwa Kabare cyangwa Kabare. Hanyuma hakaba umunyarwanda wigaga amashuri abanza hafi yo kwa Biniga, akambwira ati Biniga Leonidas naramwiboneye yari umututsi ntabwo ari umuhutu, ariko kuva kera namwe numva ko Biniga ari umuhutu, ubwo tuzakomeza tubijeho impaka ntawamenya. Icyakora kuba akomoka hakurya byo ntawabishidikanya, kandi ntibimubuza kuba umunyarwanda. Ikibazo ni ukumenya ubwoko yahisemo. Reka dukomeze tugere muri teritwari ya Kibuye. Shoferi ya Bwishaza ihawe Joel Kanyandekwe, umuhutu wo muri MDR. Budaha Nyantango ihawe Tarsisi Karuta w'umuhutu ariko ntazi ishyaka akomokamo. Hanyuma Rusenyi Itabire hahandi Bwanakweri avuye hagiye Esdras Mpamo, umuhutu wo muri MDR. Uyu Esdras ndamuzi ku buryo bw'umwihariko kuko yaje kuba prefe iwacu i Cyangugu. Hanyuma Mobutu asura u Rwanda muri 1972 yari prefe wa Butare. Hanyuma yaje kuba ambasaderi mu Budage. Ubwo iyo mvuga rero ko tugeze ku mateka ya hafi rwose, kandi ko kubona amashyaka aba bantu baturukamo aribyo byerekana ko habaye revolution, ntabwo nibeshya, ndizera ko n'abadutega amatwi ariko babyumva. Noneho tugeze ku ntara ya Gisenyi. Shoferi ya Bugoyi ihawe Yakobo Baganizi. Shoferi ya Bushiru ihawe Karisiti Habamenshi, waje kuba minisitiri ku ngoma ya Habyarimana n'iya Kayibanda, hanyuma akaza kuba ambasaderi w'u Rwanda i Buruseli. Iya Kingogo ihawe witwa Gakumba, umuhutu wo muri MDR. Hanyuma Kanage igahabwa Mbaraga, sinzi ishyaka yaturukagamo. Tugeze mu Ruhengeri. Shefu wa shoferi ya Murera Otto Rusingizandekwe, uri mu ishyaka rya Hutu MDR, ishyaka Parume Hutu MDR. Uberuka buhawe uwitwa Habyarimana. Bukonya Bugarura itwawe na Baritazari Bicamumpaka, umuhutu wo muri MDR. Buhoma Rwangeri ihawe uwitwa Ntamushobora, nawe wo muri MDR Parume Hutu. Noneho tugeze Kibungo. Teritwari ya Gihunya ihawe uwitwa Gacinya. Uyu Gacinya ashobora ari kuba ari se wa Gacinya tuzi ubu ngubu, ashobora kuba ari we. Hanyuma uyu Gacinya yagarutse muri 1994. Hanyuma aburanya ababikira babizera Mariya. Biratinda rwose, biratinda. Sinshidikanya ko ari we wawagumye ku butware hanyuma akaza kugenda. Niba ari se wa Gacinya tuzi ubu ngubu, ibyo ngibyo twabyunguranaho ibitekerezo, reka twikomereze. Hanyuma muri Buganza y'Amajyepfo, shefu Segikwiye agomba kuba yari asanzweho. Buganza Nord na Migongo ntabwo nzi abashefu bagiyeho nyuma y'ibyumweru 2 bya mbere by'ukwa 11/59. Tugeze Byumba. Rukiga
yakomeje gutegekwa na Rwigemera. Rwigemera ntacyo yapfaga n'abahutu kugera yipfira azize urw'ikirago ku ngoma ya Habyarimana cyangwa se ya Kayibanda. Rwigemera yakomeje gutwara Urukiga. Aha naho bakavuga ngo nyuma ya biriya byumweru bibiri ni Stefano Rwigemera, abandi bati ni umuhungu we Gerard Rwigemera. Ibyo ari byo byose ntaho bivuye ntaho bigiye. Niba Etienne Rwigemera Stefano yareguye agasimburwa na Gerard Rwigemera umuhungu we, ibi birerekana ko mu Rukiga bari bakunzwe aba bantu bo mu muryango wa Rwigemera. Hanyuma Ndorwa yahawe uwitwa Gatsinzi. Rwigemera ni umututsi wo muri Raderi. Buberuka yahawe uwitwa Bashakira uvuye muri MDR Parmehutu nawe. Umutara utwarwa na Ryumugabe wari umututsi. Buyoga itwarwa n'uwitwa Nyamucenshera. Nk'uko nabivugaga mu kanya rero, abaduteze amatwi bihangane nongere mbisubiremo. Iyo urebye aba batware bashya batwara za shofori, nubwo baba ari bake ariko ukareba amashyaka baturukamo, nibwo ubona ko habaye revolution. Abashobora kutwungura ibitekerezo kuri aba batware bashya bazabitugezeho rwose, bizashimisha abatega amatwi ibi biganiro. Aba bantu rero biyemeje kugarukira u Rwanda. Iriya nkomati ikirangira nicyo cyiciro cya mbere cy'abagabo navugaga barugarukiye kandi bazakomeza kurugarukira kugeza rubonye ubwigenge na nyuma yaho. Reka dukomereze ku mwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa Yohani Batisita. Sepadi utarakomeza, ubwo abo bashefu bose ninde wabashyiragaho? Ni abakoroni bari bafatanyije na Kigeli utari wakagiza agatege, byagenze bite? Umve, icyo kibazo ntabwo nari ncyiteze, ariko sinshidikanya ko bamwe bishyizeho bakishyiraho kandi bakagumaho, abandi bagashyirwaho na logiste. Guy Logiste wabaye rezida udasanzwe, rezida spéciale w'u Rwanda kuva ku itariki ya 11 z'ukwa 11/59. Bamwe bishyizeho, Logiste abagumishaho, abandi Logiste yabashyizeho kuko yari akeneye abantu bakorana nawe. Logiste yageze harakomera n'ibyo ko ashobora kuba ariwe washyizeho. Jasper yambwiye ko Logiste ageze mu Rwanda yaraje raporo zakajya azohereza i Buruseli atazenyujije ku muntu wari resident, ubwo resident ajo wategeka u Rwanda yitwaga Prudhomme, ngira ngo ni Prudhomme we. Noneho Prudhomme rero baje kumwirukana kubera ko bavuze bati ntabwo ukora akazi. Ubutegetsi babuha resident, babuhana ko Colonel Logiste. Wenda ubwo urabigeraho. Ntiwumva rero, le pouvoir appartient à celui qui l'exerce de fait, niko abafaransa bavuga. Nyir'ubutegetsi ntubukoresha, naho ubufite ku izina gusa ntabwo abafite. Ubwo urumva ko Logiste bagiraga bati ni gute uyu muntu watanze Prudhomme kutumenyesha uko ibintu biri kugenda. Ngibyo urakoze, icyo nicyo bita kungurana ibitekerezo. Urakoze rwose kuri ibyo bisobanuro.